Awanari nuye muri yo karitsiye, ngiye kumva numva abantu baraje barakomanga, mbona n'abaturanyi bari kumwe na kandi kana kana k'imyaka nk'irindwi karaza aransuhuza nasti bita ko mutugendereye nijoro ati nta kibazo ati nuko twari tubasuye twabaga muri yo karitsiye turabasuye tujya ku murenge tugiye kwishinganisha abatoye bati atazana kubeshyera tugende ujye kwishinganisha tugiyeze ku murenge n'ukuri kw'Imana ngiye kwisinganisha ngezeho bwari bwije ngo na opeje ihari barambwira ngo none burimo hariya mu gitondo turekurekure rero kujyamo ngo burimo hari abaturage bose umudugudu wose wamerekeje uzi buryiyemo hariya bugiyemo hari iranyereka kabisa opeje araza mu gitondo kori dosiye parike kori do kandi akana barakabazaga uyu niwe kadogo niwe wakuguriraga bombo niwe wakuguriraga biswi ibi byonyine gusa nta kindi uku ubundi baravuga ngo utaranigwa garamye agira ngo ijuru riri hafi iki cyaha cya viole ntavo kakigira uburana n'itegeko nta nubwo uburana n'uwo mwafa n'uwafashwe ku ngufu hari amategeko amurenge mwana kwa muganga dosiye nanjye parike diregite parike niwo mu bushinjacyaha harya mu rukiko ndavuga ati kandi ibitirika Yaya ikigeragezo Imana ishaka kwigaragarizamo ibitirika nta nubwo inararo akazi cyo giye gakorwa neza nanga batanga buhamya bandenganura bamperekeje ku murenge bahagera sukuzuza dosiye sari ki uzuza ibyo bavuga babyandika nanjye nisobanura bandika ariko parike cyu babigezeyo mu rukiko yebaba we hari iminsi bita 30 rero muyikinisha mutayizi muyikinisha mutayizi ku munsi wo kujya gusomerwa 30 jours kandi umushinjacyaha aragushinja ukajya ureba ko hari aho umuzi kavuga ati umuntu twigeze duturana se twaba tuziranye njye nozaga imodoka rese naba naramwogerezaga imodoka ari hakaba harabuzemo urufunguzo rw'ipine ajya ndeba ko hari umushinjacyaha aragushinja n'ejo bundi kibasa ejo bundi yasigiye imodoka riburamo furashe cyagenze gute ariko Imana iracyafite ubundi buryo ubimenya niba uzima visama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 mu ijambo ry'Imana twumva icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo ryiwe turasoma igitabo cyiswe ibyakozwe n'intumwa numvishe umusa icyo ashaka ko twongera tukaganiraho igice cya 27 umurongo dusome nta kibazo duhereye ku murongo wa 42 42 byakozwe n'intumwa igice cya 47 dusome duhereye ku murongo wa 42 abafite ibirimeze nk'anjye ni ku rupapuro rw'ijana 50 mu isezerano rishya reka dusome haranditse ngo abasirikare bashaka kwica imbohe kugira ngo hatagira uwo muri zo woga agacika ariko umutware utwara umutware subiremo ariko umutware utwara umutwe ashatse gukiza Pawulo agwabiza imigambi yabo ategeka yuko abazi koga aribo babanza mu mazi kugira ngo abe aribo babanza kugera ku nkombe n'abandi nabo bamwe bagenda ku mbaho abandi ku bindi bivuye mu nkuge nuko muri ubwo buryo bo nuko muri ubwo buryo bagera ku nkombe bose barakira Imana idufashe cyane amen reka twongere tuvuga amazina yacu n'umuco mwiza abaganira ijambo ry'Imana
kugira ngo abashe kumenyana nubwo hano tumaze kubishuti ariko ntacyo bitwaye twabaye n'abavandimwe ariko nabonye hari abashyitsi barimo mu bimenyetso bigaragaza ko itorero ryaguka n'abashyitsi nuko baboneka amen mujye musenga imana ibaherinye abashyitsi hano ku rusengero naho mu rugo urabizi yuko ni imana yabaguha wayibwira ngo ububaretse mana kuko nta ufite mbicaza ubundi hari icyifuzo mu rugo tudasengera icyifuzo cy'abashyitsi mu rugo nawe ujya gisengera ubwo abo ba muri geto ugasaba ubwo saje akarara wabigenza ute twumvikane aje akakubwira akarara wabigenza ute sanga umuntu kubunana agiye gusenga ngo mana ngo abandi barabasura ngo njyewe ntibasura ubundi se bagusure ubahe iki cyangwa ubaraze ariko hari ibyo Imana ikora igihe cy'abashyitsi kikaba kirakingutse y'Imana iguhaye ibiryo barazi ubishaka utabishaka abashyitsi ba nabo muri famiye we batangira kukubwira ati uzi kuri wo kwa muyomba bana kera kose ariko njye ntabwo ndabona niba barabatemye bose bagashira simbi urambwira ati ni uwo muri famiye njye nakuyeho kwa papa byahwaniyemo ariko Imana ishimwe ko ngize abana bane urumva hari ngize bane hari igini ryaramwawe ryari rizi ko kwa viye baturangije none ngize bane abakomye amashyi buriya barabyumvisha njye sinsura ntawe njya kwereka umwana nigeze mbabwira ko hari ibikomere bikira n'ibidakira bidakira umwuka wera araza akakwigisha kubana nabyo njye ubu nta meri ifite ubu wowe ujya uhamagara ngoma njye nakuya ma ugaza ndayibwira nti ubwo rero wowe umufite ujye umugurira igitenge buri kwezi nuyabone umuteteshe kuko twe twakuye abo twabuze abo duteteshe ariko ubu ni biziye iki mukunde ababyeyi banyu si byo mubiteho mwebwe mukibafite ko twe twakuyeho dukenera abo twita ngo papa pa kandi wowe ujya uhamagara ngo pa yewe mbega ukuntu byaba biryoshye papa pa kandi ubu mwana wanjye ntazigera amenya nyirakuru nta na sekuru mfite shangazi wa papa wasigaye mwita mama nkamwita nyogokuru nkamwita shangazi mu buryo bwo kwivura ibikomere ariko niyo namwita mama ntago ari mama ni shangazi ariko nanjye musura uko nshoboye arakuze ari mu myaka 70 arwara asima n'umutima ariko Imana iramurinda kugira ngo akomeze abone iterambere rya kisenge neza ke kuko hari icyo Imana yavuganye nawe ariko haleluya abo twabanye ubushize twaganiriye ku mwuka wera nka maneko maneko rero umwuka wera yari yaramwongoreye ko atazapfa atabonye abuzukuru
kandi waracyaba ibyaro nabyo kwifubikanye n'uwo mupira na mubone n'uwo yambara kandi umuntu wasima muzi kuko ikirere gihinduka niko n'ubuzima buhinduka ariko bwahinduka nani poma afite mbese cyangwa arashize mu muti maneko araza akarinda amagara ye kugira ngo abone na kashami kazavuke ejo bundi kavutse rero dufite umwuka wera nka maneko. Mani wa umugisha mwinshi ababyeyi banyu mubakomereho mureke kubatera ibikomere no kubakomeretsa byibuze ujye umuhamagara nka rimwe mu mezi atatu uri kumuhamagara ko kumuhamagara buri cyumweru byarakunaniye nongeye ukundi kwezi urumva hari icyo bitwaye ariko umuhamagare agusura Kigali yaragutetesheje agukoresha dede bigishoboka akunombera ikijumba guhoreza amatara yaguha none ubakazi kabaye kenshi ntukimwibuka abantu bibagiwe mu rugo batajya kureba ababyeyi babo icyo akeneye se kumwohereza kuri mobile money akeneye no kukubona keneye no kugira gute kukubona gerageza mu kazi kenshi ufite ujye gusura mama wawe kandi na mahirwe kuri weho uziko na mwana ukuri imbere y'umubyeyi we nubwo nawe ugeza abuze kuri wigeze imbere ya mama wawe ubona ashaka kugukurura matama nawe unyumvire ubu ngese mufite wankurura matama ariko haracyari byiringire ikinezeza nuko nitugera mu ijuru tuzamenyana haleluya ijuru munsi tuzarigeramo tuzamenyana nzareba bashiki banje mbamenye mbamenye mfite gashiki kanje na karumuna kanje bishe nabi babateye amabuye babishe nabi neramwe zabishe nabi ntago bigeze bakubita ubuhiri mu mutwe ngo bayite bapfa hanubwo bakubise ipanga ngo bayite bapfa baravuze ngo izi nzoka muzicisha amabuye inzoka zicishwa amabuye kuko nizikura zizabarya barumuna banje abarundaho ibirundo by'amabuye babateye amabuye gashiki kanje cyo gikari gafite imyaka itandatu kapfuye kavuga ngo mutubabarire nago turi inzoka nidukura nago tuzabarye bashiramo umwuka ningera mu ijuru mpalanira gukiranuka mpalanira gukorera ijuru kugira ngo nzarebe bashiki banjye nzarebe na murumuna ke nibambona nabo bazanezerwa ko gala frere wabo yanesheje isi akabatabarutse ama muhumure nitugera mu ijuru tuzagira gute tuzamenya mu bintu binezeza nuko tuzahumurizanya ariko haleluya iki gitaramo uko turi muba musirimba n'umwakizemo 7 wa mugani wanyu nitugera mu ijuru tuzibutsanya bino bihe ariko haleluya nitugera mu ijuru ibi bihe tuzabyibutsa ni naha yanzu abantu ba mujena rihe iyi temu ya sari hanuri nimwe muzasirimba nanjye uwo munsi nzataruka muri icyo gitaramo kuri sente niwo uzaburi seven ari seven ariko kandi iyo naje hano mpita mbona imigisa ndimo nzana umuntu arampamagaye ngo nce hariya kwa Rwahama hari amakekero hari amarangi azasigwa ubwo rero urumva muyobozi ko arangaye nimara kwigisha uranyemerera mite nshaho njye kwitorera amarangi
Io naje hano ari ibintu by'ibirinya bita bifungu mutungi biganzuri ya mudamu mubwenge imana imumukishe numvisha ari umudamu sindamubona yamamagara ngira ngo ukorera hehe ari ibintu mbese nawe ubaza wihuse umenye kamavuta y'umugabo namuraye hehe none se ubwo atinza mukajya yesha ahita mbwira ngo kwa rwaha murahazi muri rinye ntayoberwa rero kwiyo kwa rwaha murumva sinayoberwa nanjye mvuye ibyaro vuba ahita mbwira ngo hari amakeka yari menshi ahari uze tubonane tumubwira ati nanjye ngiye kwigisha mu giporoso ahantu hitwa Kaluva ubwo rero niyo mpamvu muzasirimba uwo munsi abapene mube muretse abapene bazabyinka ikinimba natwe dusirimbe tutaruke amen mane ba umugisha mwishi mbanezerewe umunezero wanje ubundenze bibari byinshi nakavuze muri ngiye muri aka kanya shime imana ariko mureke tuganire ku ijambo ry'Imana imana igira neza imana ihindura amateka imana iratabara nta kindi kandi imana ibikorera n'ukugira ngo nawe usubizwemo imbaraga hari umuririmbyo waririmbye aravuga ngo ibya Yesu ni hehe ni ku murongo ukomvaho nawe uri murazi nuzu kwavaho ubwo nawe uri murazi kana kuko yigiraho nawe uba wigira imbere ahubwo data akomeza bikore kugira ngo twese twigire imbere kandi si ukwigira imbere tugwa ahubwo turigira imbere tugana mu bwami bwo mu ijuru haleluya kuko iyo aduhamagaye niyo kwizerwa tuyifitiye icyizere izadushoboza turangize n'uru rugendo amahoro dukomere kandi dukomezanye mu by'uru rugendo mu izina rya Yesu amen. Dusomye inkuru z'uyu mugabo witwa Pawulo muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ubundi ni igitabo gifite amateka y'abantu babiri cyangwa se inkuru zigeze kuri eshatu inkuru ya mbere ni izamuka ry'umwami wacu barakubititse uziko imyaka itatu bamaranye ari mu murimo w'ivuga butumwa ategura ministeri ziwe bari bazi yuko misiyo yamuzanye ari ukuza gukuraho ingoma y'abaroma akima barangiza bakabibisonga byiwe bakabibyegera bye bakagabana za ministeri noneho ahubwo bashiduka ariko haleluya haleluya bashiduka yishwe nyuma yo kwicwa baheranwa n'agahinda nyuma yo guheranwa n'agahinda arazuka hanyuma yo kuzuka basubizwamo morali baravuga ngo nubwo yari yarishwe ariko arazutse ngo abiyereka mu buryo bwose nusoma mu gice cya mbere cy'iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa abiyereka mu buryo bwose bw'ibimenyetso mu minsi 40 ngo baramuherekeza ariko batazi gahunda y'uwo munsi bari bazi ko hari ikindi kimenyetso agiye kubiyerekera ku musozi cyangwa kuberekera ku musozi kuko ari n'ibyo yajyaga akora ari uko bazamutse umusozi erega n'ubu twaje hano tuba twazamutse umusozi w'amasengesho haleluya ngo bamuherekeje bageze ku musozi mu mpinga y'umusozi atangira kubaganiriza abaganiriza babwira ngo nuko bagabo bene data kandi ubwo ni kari kuva hasi gake gake nuko bagabo bene data barazamutse ageze nk'ano ku mabati arababwira ngo ibyiza nuko nyenda ariko icyo mbasabye nuko musubira i Yerusalemu mukaba mu mwanya ngo ubwo ni ko ari kuzamuka yigendera arenga ku bicu ndagira ngo utekerereze aba bagabo ubuzima basigayemo ubwa mbere yarapfuye ku bw'amahirwe babona arazutse none arongeye abacitse bareba arababwira ngo uko mumbonye ngiye kandi niko nzagaruka mbese asoreza kuri aka kantu kavuga ngo nubwo ngiye iyarekera nasoreze kukavuga ngo uko mumbonye ngiye niko nzagaruka bari kubivamo natwe iki twicaje hasibiraye
kitwicaza sukwambara neza kitwicaza sukurira indege n'amaviza ikitwicaje hanga ntagari kubaka amazu n'amayetaje ikitwicaje nuko umunsi umwe tuzabana n'Imana ariko haleluya ababyumvisha Imana ibahumugisha ikitwicaje kuko niba ari amazu ya gucuruza wunguke wibupyete ubone amafaranga uje muri bakuguze baguha amafaranga wubaka inzu ibyo by'inzu ni nyongera muri uru rugendo turimo tujya mu ijuru icyabera duharanira nuko isi tuzesiga tukabana n'Imana iteka tukabana n'Imana ariko haleluya ndashaka kuvuga ngaruka kuri ijambo ry'umwuka we iki gitabo nticyo kigiye kugira amazina abiri bongera n'irindi rya gatatu bari bagiye kucyitanga ibyakozwe na Pawulo kwa najya mbatangarize ko Pawulo ni ufitemo ibice byinshi bari bagiye kucyita ibyakozwe na Petero Petero afitemo ibice byinshi ariko haleluya haleluya bari bagiye kucyita ibyakozwe n'umwuka wera ayo mazina yose uko ari atatu yagomba kucyitwa kandi mbabwira n'uwa cyanditse ni umugabo witwa Luka yandikira witwa Gatofili yacyanditse kubwa impamvu ebyiri ariko haleluya haleluya ariko ndaneze iki gitabo Luka cyandikira Tofili zari impamvu ebyiri Mambo ya mbere abigishwa babanye na Yesu ntago bemeraga umugabo witwa Pawulo kuko Pawulo ahamagarwa yahamagawe atumwa ku banyamahanga kandi zintumwa uko buzi uyu mwuka wera bari bazi yuko umwuka ari uwabo ijuru ari ry'imiryango yabo icumi n'ibiri ya Isiraheli abazemera guhinduka wa muswani yongenda kandi bari bawufuze bana wanitse nababwiye ko ndi buza ariko Imana ushoboza ubutasi nzawibagira ni ukuri kw'Imana bawufuze barawanika ndangije ncaho ndize nerongeze hano hari abasore bari bari gusirimba uko basirimba mita mwibuka mbona naho nawanitse nukuri kose bawufuze maze n'imisi mugendana mu moto ati mufure ndajyo ntongera kuwibakira uretse ko no kuntu bihanagura sindabimenya po amen haleluya haleluya Mani shimwe ni banyemeraga Luka giye kwandika rero ariko Luka naramukunze ngo yagendanaga na Pawulo bundi mu Luka ntago ari umwigishwa muri babandi 12 Luka yari yariganye na Pawulo Imana ihamagaye Pawulo areka akazi Pawulo yakoraga areka iby'indonge nibuka ko yakoraga mu rukiko rw'Abayuda niyo mpamvu yari yarahawe inzandiko zarenganyaga bavuga Kristo ahangari nabo mbasobanure kugira ngo mubyumve hari abavuga ko Pawulo atigeze ashaka Pawulo yari yarashatse afite n'umudamu ziriya mpuguro yazikura izo kugira ngo ukore mu rukiko rw'Abayuda byasabaga kuba wujuje ibintu bibiri ijambo rya mbere kuba wujuje imyaka 30 ijambo rya kabiri kuba wubatse ufite urugo nibwo wabaga wuzuye nibwo wahabwaga akazi mu rukiko rw'Abayuda yarafite umugore rero yashatse kubera ibiceri Imana ubu hari abakobwa bategereje abagabo kubera kantu yabona nta kantu ufite akagukuza Adamu yigeze anyataka nanjye Mana tuvuye kwandikisha urukiko tugeze gogose
Nari mfite amvirope na bibiliya nje nagiye kwandikisha urukiko ndi kumwe n'urugo rwanjye rwose. Amvirope yabaga irimo agapantaro n'ishati na bibiliya yanjye ubundi nagendaga gutya ntari bugaruke. Kuri ya mwebwe mutarama mwageza saa kumi n'ebyiri saa moya mukabona mwakererewe gutaha njyewe numvaga ahubwo twafatiraga munize n'abaga mwabasozaga njya hehe. Byabagari tugeze gogose rero sheri wanjye uriya mudamu tubana wanyemeye ahita nyitegereza arabonye bangaruriye senkis ahita mbaza ngo ariko ubundi sheri ugira konti mpita mvuga ati nababwiye ko sheri atangiye kugwa ati ibazo udafite igisubizo uvuga uhumu ndakubajije ngo ugira konti mpita mvuga ati sheri rero uko mbona imbere yawe ubu ni njye n'umutungo wanjye wose tutambona na ntukimbaze ahita ambwira ngo zana n'izo senkisi mpita nzimuha abana nabwo ndaburara iyo mbimwibukije ahita ampa icyayi ahita ngisa tihanganishe rero Pawulo nawe ariko dushimira Imana kandi mu mutunga ibiganza muvuga ngo Imana imuha umugisha we muntu wanyemeye ndi saa kintu nje nari nejejwe mu mutima no mu mufuka no ku muryango ahantu hose nari nejejwe ariko amen Yesu ashimwe. Paulo yari yarafite umudamu yari yarashatse ariko amushaka kubera umwanya icyambere yari afite mwiza wo gukora mu rukiko rwa Kiyuda icya kabiri amukurikiyeho indonke n'ubukeri Paulo yinjizaga maze gukizwa rero ka kazi karahagarara amaze gukizwa y'amafaranga abwiriza ariko haleluya ndanezerewe. Luka ntagakeneye kumubwira ngo nkeneye iki we arareba akibwiriza akamenya icyo Paulo akeneye. Muri iyi minsi Imana yampaye mushiki wanjye muvuga ngo kagira inkuru ubu mfite mushiki wanjye uba i Burayi ariko nakanaga mfite mushiki wanjye uba i Burayi ndamushuhuje ndabizaraza kumurya mwese ubwo urarakaye kutabaye mushiki wanjye isura zose nazaga hano niyambariraga umukandara umeze kandi ubwo nabwo nari nzamutse mu ntera ubundi hari imikandara igura igihumbi murayizi cyangwa icyabiri baguhenze ariko gogose kuko tuzo tuyirangurira ni igihumbi cyangwa wisa ni umukandara uvunikira aho ufungira ubwo nari nzamutse mu ntera 800 uyituhindurira gogose ukahita ukubita mundu ukahita utarasa ukajya kubuvuga nana Imana ihinduye rije ejo bundi 2021 mba mpuye n'abamasayi bitanguru wa masayi noneho muremure ujya nawe uzenguruka nkahita muhinira kukinyuma sike ajya kwivugira Yesu kubaha Uwiteka iyo bifatanyije no kugira umutima unyuzwe havamo inyungu. Yesu ubwo nari kujya kugura umukandara wa 15 ngo harimo ibiro 80 by'ibirayi abasore banjye nakuye ku mihanda bakarya ejo bundi nakwezi kurashira ndabwiriza niyambariye ishati mushiki wanjye aritegereza arangije aranyandikira ngo watubwirije neza ndamusubiza ati amena nanjye numva ndafashijwe wari wambaye neza ati amena numva nangiye mu mwuka ati reka ikibazo umukandara wagira ngo ni urutambi rw'itara yebabo we zikari kandi ubwo nenzi ko nari narabahaye noneho nibwo nahise nkwitegereza we koko mbona ni dani
Neno kuvuga ngo amena birananye mitavuga ati yego. Ahita mbwira ngo genda anyoherereza ibiceri. Nureba nyine urabona wewe udakuriye kwambara ariko kuri nje ubu ndumva nambaye nk'imwe y'abaministre. Angurira ibiri. Ingahe? Ubu mfite n'umukara. Niwe nambaye ra? Nibagiwe. Nambaye wa shokora mfite n'umukara. Hano wambwiye ngo nkunda gutanga ubuhamya. Ndabutanga n'ejo bundi nzaza nanga ubundi. Ikizakubwira kuri kumwe n'Imana nuko buri munsi gukorera gashya. Muri uyu wa gatatu Imana igukorera gashya. Muri uyu wa gatatu Imana ibakorera iki? Nubona nta gashya uherutse ugize usirimbe cyane urebe ko yagukorera gashya. Kandi guheruka udakeneye kumubwira ibyo ukeneye iguheruka ugira ihishurirwa. Amen. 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 Imana iguheruka. Kaho utagira ngo yayiguze ntafite amakuru. Mana yabimbwiye 97 bari imyaka irimo nta kwezi kurashira nibwo mbonye imikandara ibiri z'icyari. None wewe ukijijwe ejo bundi ngo byatinze gusohora. Twe twarakanuye turanahunyiza turongera turakanura turacyana tegereje hari n'ibitaraza. Niyo mpamvu dutanga ubuhamya tuba twibutsa aho yabivuye. Twe turi mu butayu turi gusenga 97 ngero n'umusore 2007 nako turimo dusenga numva umuntu w'Imana atangiye gusenga umwuka atangira gutanga ibyifuzo by'abantu bicaye muri iryo shyamba ari gusengera. Numva atangiye avuga ngo Mana umuhaye inkwano yaruhuka gatuza. Numva mubi inkwano sindimo mubasengeye kuko nta none ari bwatangire kurambagiza. Mana umuhaye inzu, Mana muha amafaranga y'inzu. Numva mubakeneye inzu sindimo n'ubundi ndari nganje. Na ujya yinyishyuza. Numva navuze ngo Mana umuhaye inkweto nawe yakwambara nk'abandi. Mita nibuka ko izo nambaye zacitse munsi. Ndavuga ati Mana mbabarira uzime aho ni njyewe. Uzinkweto zacitse munsi kiba ari ikigeragezo. Neno hari ujya usura abantu ugasanga ni ugukuramo inkweto harimo amatapi. Imana ishimwe abakire benshi ntabwo bagishyiramo amatapa ahura n'inzu yose basigaye bashyiramo amatapa angana n'ameza. Mwarabibonye ko aribyo bigezweho angana n'iki n'ameza. Ariya amatapi yabaga ahuye n'inzu byari ikigeragezo. Noneho basura zaraturitse munsi rero. Hari sisiteme yo gukuranamo inkweto n'isogisi. Kuko n'ubundi kweta amasagisi aba yaratabutse amano ari hanze. Mbese ni ukwambara isagisi urireba hano ariko amano ari hanze mu nkweto. Niyo kibaza ukuntu uri bukuremo inkweto amano agasigara inyuma y'isagisi ugahitamo gukuranamo inkweto n'iki? N'isagisi bikaviramo iki? Ikibazo rero haba mu mvura ugira ngo wateye amahina. Ndabeshye? Abantu bambaye inkweto zacitse munsi ibyondo birazamuka bigafata ibice inzara ukagira ngo wateye iki amahina mu ivumbi nabyo hagati y'amano mu gihe cy'izubona ivumbi ryazamutse rigahura n'ubushyuhe bigatutubika. Gusura abantu bikabarekeje. Abantu bamanyuranye inkweto n'amasogisi mwihangane Yesu ari ku ngoma. Si mwebwe mwenyine byabayeho nanjye byambayeho. Numva arasenze aravuze ngo Mana umuhaye inkweto byamubera. Ndavuga ati Mana nanjye ndazikeneye. Mana muha agapantaro.
yambare nk'abandi ku mutima ndavuga ati mana ni njye ukeneye ipantaro muri abo bose bara muhani ishati nawe yambare mpitamubwira ati mana ku mutima ariko sinavugaga nyibonye najya nyitera ipasi najya nkambara ishati irimo umukunjo nkumva uko bimera numva aravuze ngo mana n'umukandara mpita nibuka kari imigwegwe nahambirije mpitavuga ati n'imikandara ibiri itabuzeho mana mpita nirwanaho mpitavuga ati n'imikandara ibiri itabuzeho bibiri karindwi none ije ejo bundi nta kwezi kandi nuzajya uburi imbere y'Imana karabaye nayo nimwongere kuyazana hano ubu byatuma bampaye isaha yo kwigisha mitamara amasaha atatu kugira ngo muyazane nimwongere kuyazana ariko ayo ndayajyana mu ihanga nimwongere kuyazana mudatuma nica isaha muvuge ngo Imana imuhe umugisha buri muntu agira uko yarezwe n'uko yahamagawe ariko n'imikandara ibiri itagize gute rero Luka yagendanye na Pawulo ariko misiyo ya Luka kwari ukugenda avura Pawulo inzira yose Imana ikumpere Luka uzajya ukuvura muri uru rugendo kandi atari ukukuvura mu ruhande rw'umubiri gusa no mu buryo bw'umwuka igihe ucitse intege akagukomeza akavuga ngo iyabanye natwe turi iyabanye natwe cya gihe humura Filipo we n'uyu munsi hari ikiri bukore mama Suza ibuki yabanye natwe cya gihe Luka tukomeza mu buryo bw'umwuka atuvura mu bugingo kandi no mu ruhande rw'umubiri nabwo akatuvura shamba rya mbere misiyo ya Luka yandika iki gitabo kwari ukugira ngo yemeze ba Petero yemeze intumwa yuko Pawulo nawe yahamagawe n'Imana bibutse ko ibitangaza byanditse muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa Petero yakoze birangana neza n'ibyo Pawulo yakoze bishaka kuvuga iki Luka yandika yaravuga ngo ndabizi ko Petero akunena kukubwiriza abanyamahanga ariko Petero we harya ngo wavuye mu nzu y'imbohe ngabitorero bari kugusengera ngo urangije usohoka mu nzu y'imbohe mu gitangaza Pawulo wese ntibamufunganye na si bari mu nzu y'imbohe bakaririmba imiryango igakinguka ibitangaza byabo birangana kandi byose birasa harya Petero we ngo wazuye Tabita Pawulo wese niyasima yigisha butuka agasinzira kikubita hasi agapfa na wakamuzura ibitangaza byabo birangana harya Petero we ngo wagenze hejuru y'amazi wese ko yagenze mu kanari gita iyo Yesu atahaba niwari kurahama burya Pawulo niwe bamutwaye mu nguge bagiye kumufunga agiye gukomereza mu rukiko urukiko rw'ubujurire bw'i Roma bahuye n'umuhengeri ngeze aho twasomye ngiye gusoza bageze mu nzira bahura n'umuhengeri ngingugira sekurira meneka ngo bagiye kugwa mu mazi ngo abasirikare bagambirira kwica imbohe kugira ngo zidacika ngo ariko Imana ikoresha umugaba mukuru w'abasirikare bari muri ubwo bwato ngo azane ibitekerezo bitatu ngo ariko ari ukugira ngo agwabize amwaze data agira abakoresha imigambi ya Satani mware umusirikare wari ushinzwe kubazwa iby'imbohe niwe wateguye uko bagomba gusohoka mu bwato Petero we ngo harya uratambuka ngo igicucu cye kigakiza abarwayi Pawulo nabasengera imyenda baka
bayijyana bakayirambika ku barwayi bagakira yandika iki gitabo Luka yacyanditse kugira ngo yemeze Petero n'izindi ntumwa ko Paulo nawe yagize gute yahamagawe Imana igira ibyikora kugira ngo nabatemeraga bemere ko ahamagawe Abasirikare bari mu bwato aravuga ati hoya mwibica ariko haleluya ngo kandi Paulo nawe ngo yaramaze kubabwira ngo rega muhumure ari mu mapingu abandi bafitirwa abandi ni abacuruzi kuko n'ubwato bari bateze buri mu kazi hari harimo abacuruzi hari harimo amaresitora hari harimo utubari hari harimo byose bafungiwe hasi yo mu bwato hari harimo abakerarugendo hari harimo abanyemari abo bose bari mu bwato batangiye kwibaza babonye ko bapfuye birangiye ngo umwuka araza nk'amaneko yongorera Paulo aravuga ngo mutuze mwese nta n'umwe uri bupfe twese turakira batangira kuvuga ngo ni wa muyobe wakurikiye Kristo murabona twakira gute abasika bati hubwo mwicizo mbohe birangira atagira n'umuducika ngimana ikoresha umugaba w'ingabo uri muri ubwo bwato aravuga ngo ngize igitekerezo jambo rya mbere abazi koga mwirohe mu mazi hari icyo umukozi w'Imana yavuze muhumure ntacyo mu ngabazi koga birohamo ngo barambuka bafata hakuri ijambo rya kabi abasigaye yemwe mwe mutazi koga ariko nkurikira abazi koga mwirohe mu mazi mwoge mufate hakuri ariko hari nabandi basigayemo batazi koga namwe nimufate imbaho zamenetse kuri ubwo bwato namwe mwambuke mufate hakurya ngo nabandi bose basigaye ngo bambukira ku bindi bintu tambaza ibyari byo hari harimo ibijerekani harimo abacuruza amapine ngo hari harimo nibipine hari harimo nibidomoro ngo nabyo babyogeraho ngariko bose bibiliya yatubwiye ngo barambuka bose bagera hakurya amahoro ijambo nakuzaniye uyu munsi nakuzaniye ijambo rivuga ngo Imana iracyafite ubundi buryo dusengera kandi uburyo bwanjye si bwo bwawe uburyo bwawe si bwo bwa kanaka bazi koga nibambuke kandi harimo aboze badutangayo twarize hamwe twarize hamwe narabarushaga amanota ariko baroga bakabona mbere yanjye byavuze murabyumvishe ariko nawe nubwo uburyo bujya bushira uburyo bujya bushira uburyo bw'amafaranga ku buzima bujya burangira kuri konti ariho na famiye ifite ayandi ariko ku buzima bw'amafaranga karangira ntagire icyo akora abaganga bakakubwira ngo byararangiye bakwereza ibizamini byawe by'inyama zo mu nda bakase cyangwa ibyo ku matako cyangwa izo mu mutwe bakazohereza mu Buhinde no mu Burusiyana ntumbaza niba ari na Vietnam ntumbaza aho babijyana bakabasubiza ko kanseri yarenze bakakubarira n'iminsi aho ku bantu biba byararangiye n'ubutunzi bukarangira ukajya ushonga madamu wawe akureba umwana akakunanira bikarangira akakubana ikobo yakakubana iji agatuza kajya karega umwana ukumva arakubwiye ngo vie ku mugoroba tuze kuganira ibaza umwana akubwiye ngo ku mugoroba afite gahunda tuganire vie wabigenza ute none ari utangiye kujya guhamagara akaguha gahunda y'umugoroba ko mugomba kuganira abantu bakabona ko byarangiye ko byashize umugabo akajya gukubana ikobo ibyo dufite n'abadamu rero babaye abantu mbese ba ntago muzi ibibazo twakira muri biro umugabo araza muri biro akicara akahita papa Filipo bimeze gute papa Filipo komera ihangane Yesu arahari akimeze atyo na nyuma y'iminota 15 nayo uri kuvuga yose yashize
Pastor ndananiwe ukagira ngo ndaba mutereje cyamunara ukaje kumva ngo namburambagije ntana boda boda iwabo ndabu bakira muhigishalo ubwito iwaje kawo muryango gashyiraho ridongure kamajwi yagabanyuka bari ku muhanda batabuva ndirora pastor ndananiwe ati nanje rambikofe tu uburi ry'umusomera muri bibiri bwo se uwo wa musomera ngo ahirwe uyihanganira ibimugerageza wa musomera se ngo kuko umwami imana azatabara uwo mugabo wa musomera se ati humura haracyari ibyiringiro wa musomera se ngo nayo igiti cyaba cyaratemwe kizongera gishibuke azakubwira ati Filipo watuyoboye yagiye abisengeye Charisi watuyoboye ahangaha yaraduhamagaye twicara hano muri biro Yohana wa mushumba wa undi wayoboraga paruwasi yatwicazanye n'imiryango nta kitandana niwe kavuga ati mana nagiye kera kubusa kabisa aho ngaho wananiwe imana iracyafite ubundi buryo tumba zugari bwo ariko imana iracyafite ubundi buryo kibazo ufite ntago nkizi mana yakuntumyeho ngo kubwiraga iracyafite ubundi buryo urabona byarangiye kandi uwo wahamagara warajuriye wageze mu rukiko rukuru n'umuvunyi arakubwiye ngo ntago ndi kubyumva neza byararangiye ariko imana iracyafite ubundi azi koga bagutanze bandi bagutanze no kumbaho barambuka bagerayo ariko hari ibindi bintu byavuye mu bwato ngaba gatatu bambukira mu bintu bitandukanye nawe ikintu cyawe kirahari ababyumvisha imana ibaho umugisha ngo hazi ibindi bintu bivuye mu bwa humurizo kwegereye umwijwi rutuje umubwire ngo humura ikintu cyawe cyo kwambukiraho kirahari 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 wakwambukiraho ugakora ubukwe nk'abandi wakwambukiraho ukagira amahoro nk'abandi ugatuza ukaba umudamu nk'abandi byakunda ariko haleluya kaba umwe yaduhaye ubuhamya n'umukristo wanjye naramuyoboye kuri ADPR Kiruhura nsengereza umudamu adakijijwe umudamu arihangana igihe kiragera arahukana kiwabo mu Mutara geze mu Mutara w'umudamu arakizwa akira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ngo bakora amasengesho basengera wa mugabo we n'umushumba Imana irababwira ngo bahaguruke bashaka amajyepfo Ruhango bumve ko ari icyo cyerekezo gusa ngo batere haleluya eshatu zira haleluya mutera ngo abatabizi mujye mubare kujye uyitera unatitire bicaho bya gaci imana ikurebe ibyo ukoze hari abashyira muri logike mujye mureka bayishyiremo hari igihe wahabura igini rikaba rizazengeye bigacaho bya gaci
bashakisha ngo amajyepfo ndebera umushumba uyoboye paruwasi imidugudu igeze kuri 18 amatorero 18 akubiye hamwe iwacu tuyita paruwasi ahagaze n'abamama ngo batatu umugabo n'inda ngo batere haleluya ngo I'm going to go to the house. Izo harebe yabamaze kuzitera iryo joro ataha yasinze nk'uko bisanzwe kageze mu rugo atangira gutekereza ku bana be atangira kubatekereza ngo ariko ubu ibyubahiro mfite ntari kumwe n'abana banjye ibyubahiro mfite ntari kumwe na madamu wanjye no haleluya zatangiye gukora Imana ishimwe haleluya zirakora we ngirira ukwegere ngo zirakora Ziriya haleluya zirakora zirakora ko nyirasenge afi bwabi bugande haza gusura umuryango nk'abana batashye hari mu kiyova atereka njye kureba shangazi ahageze ngo ni umukecuru wakijijwe kera umuporoso aramubwira ngo mwana Imana ishimwe tibakanaka na bakanaka barangije urugendo barwanira igihugu ariko nshimye Imana kukiriho mu isengeneza wanjye ngafata bibiliya na urabona bibiliya y'abakecuru ku nibikuze ngarayimuhereza aramubwira ngo iso yampaye inka ngariki inka so yampaye zose musaza wanjye ari wese ngo zose ziri muri iki gitabo ngicyubahiro cyose kiri muri iki gitabo ngamafaranga yose ushaka uzaruhashaka ngo yose ari muri iki gitabo akugo haleluya zazatangiye gukorara mwene nawe ngo mu papa hano yicaye ngakajya vuga ngari kubukoko uyu mukecuru ndamucika gute numva ninyotije tangira kwishyirisha mosone ngahita yitaba ngo bijyanye n'akazi ati murumva yuko mu byakazi kabonetse ndagiye ngahaguruka gira ngamucike mukecuru aramwati garuka ngo agaruka kugira ngo atababaza nyirasenge ngamufata mu biganza ngo sezera ngakimufata atangira kumusengera ngo yakoresheje ibyo yize byose ngo yiyakuwe mukecuru biramunanira umukecuru yamufashe ngahubwo aramanuka arapfukama ngashiduka yatangiye kurira ngo umukecuru arahaguruka mu ntege nke z'umubiri ngamurambikaho ibiganza aramusengera ava aho yakijijwe uwo munsi yakijijwe umwuka wera nka maneko aramanuka ajya iwabo mu mutarahamwe umugore yahukaniye n'abana bari mu masengesho ngo maneko ahitaza arabongorera ati kanaka araje aje gucyura umugore we kandi mumumuhe buracyagwe yatse imodoka arajya gucyura umugore we bari bafite amakuru avuye mu ijuru ubu babanye neza ni umukozi w'imana ni umuvugabutumwa avuga ingendo za Pawulo ndaza kuguhuza nawe azaza bubihera ubwo buhamya we yabubaha mukabyumva kuruta uko mbuvuze imana iracyafite ubundi mugabo wawe nawe byashoboka ubona byararangiye Imana iracyafite ubundi buryo nigeze ninjira mu kibazo gikomeye muvuge ngo kagira inkuru dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe ajya mu ijuru
mwana twari turi gusangira ambira ngo ngiye kukwiyereka mwana wanje uzaje umvuga warambonye umpamyu nzi ndavuga ati amena igiye kumpa kazi nibifaranga nzaje nyivuga nanje fita kazi kaza nibifaranga sinamenya rero kunyereka ku Imana ibyari byo naho byari bikaze aho nari ntuye muri yo karitsiye ngiye kumva numva abantu baraje barakomanga bona n'abaturanyi bari kumwe na kandi kanaka kari kana k'imyaka nk'irindwi karaza aransuhuza nasti bita ko mutugendereye nijoro ati ati nta kibazo ati nuko twari tubasuye twabaga muri yo karitse turi abasuye abaturage babarahagurutse ati wibeshyera murokore wacu tujya ku murenge tugiye kwishinganisha abatoye bati atazana kubeshyera tugende ujye kwishinganisha tugiyeze ku murenge n'ukuri kw'Imana ngiye kwishinganisha ngezeho bwari bwije ngo na opeje hari barambwira ngo noneho burimo hariya mu gitondo turekurekure rero kujyamo ngo burimo hari abaturage bose umudugudu wose wamerekeje uzi buryiyemo hariya bugiye muhari iranyereka kabisa opeje araza mu gitondo kori dosiye parike kori do kanda kana barakabazaga uyu niwe kadogo niwe wakuguraga bombo niwe wakuguraga biswi ibi byonyine gusa nta kindi uku ubundi baravuga ngo utaranigwa garamye agira ngo ijuru riri hafi iki cyaha cya viole ntavo kakigira uburana n'itegeko nta nubwo uburana n'uwo mwafa n'uwafashwe ku ngufu hari amategeko amurenge mwana kwa muganga dose nanjye parike diregite parike niwe mu bushinjacyaha harya mu rukiko ndavuga ati kandi ibitirika Yaya ikigeragezo Imana ishaka kwigaragarizamo ibitirika nta nubwo inarara akazi cyo giye gakorwa neza nanga batanga buhamya bandenganura bamperekeje ku murenge bahagera sukuzuza dosese ari iki uzuza ibyo bavuga babyandika nanjye nisobanura bandika ariko parike byu biba bigeze mu rukiko ye baba we hari iminsi bita 30 rero muyikinisha mutayizi muyikinisha mutayizi ku munsi wo kujya gusomerwa 30 jours kandi umushinja cyaha aragushinja ukajya ureba ko hari aho umuzi kavuga ati umuntu twigeze duturana se twaba tuziranye nge nozaga imodoka rese naba naramwogerezaga imodoka hakaba harabuze mu rufunguzo rw'ipine ajya ndeba ko hari umushinja cyaha gushinja nejo bundi kibase ejo bundi yasigiye imodoka riburamo flash cyagenze gute ariko Imana iracyafite ubundi buryo bari abantu bafunzwe muri mabusa barimo abantu baza amategeko mwicara bakiga urubanza barara biga imanza babasobanura uko bazaburana badafite abavoka nge nageraga kuri uwo munyamategeko twari dufunganye ati numvisha bakwita murokore agashyare muvuga ngo kagira inkuru ninjiranye bibiliya muri gereza muri sitasiyo ya polisi ninjirana bibiliya ninjiranye bibiliya mba nkubitanye na konsi ahita kubaza ngo barakubeshyera kuzira iki umuntu wese winjiye simbifurije kugerayo ariko umuntu winjiyeyo bamwakirije ijambo rivuga ngo barakubeshyera ko wakoze iki ndavuga ati barambeshyera ko nafashe umwana ku ngufu abandi ngo ni bya birokore na bibiliya byabo bandi bahita banyita izina murokore viole neno babagemuye ibiryo saa sita bari bakigemura ubwo konsa ahita afata umuntu umwe basohokana bakajya kuzana ibiryo bya mabusu bagemuye akajya avuga ati murakora viole guna tujye kuzana ibiryo mwana byayo ibeshye wange kuryita base mu kigeragezo nta wisobanura cyakoza mu gihe cyashyizweho cyo kiraza kikagusobanura ukabumwere nanone agera imbere y'uwo munyamategeko rero yarangiza
namugira akatambira ngatireka weho ni 25 cyangwa burundu atamahirwe nuke mapro zo kwa muganga zaza zigaragaza ku mwana atagize gute atafashwe fakati koko mana uko ni kunyeretse koko ticyakoza uzitware neza ndabona nibwo bwa mbere ugiye kujya mu rukiko uzaje uvuga baguhaye umwanya uramenye na uvugira mu mushinja cyahaye ibingibi uroko bukuryo kiriza byo kwiriza nta utera imbabazi aho mfukamye ku mugoro wa buri mugoro narasenga nkavuga mana ntago nzavuga batampaye umwanya ariko abazampindirira umwere nzatera haleluya eshatu fungwe nzira ko nateye haleluya mu rukiko ariko bicaho byagaciye urubanza bararusoma rero muri uko kurusoma nari nagiye ntwaye igitabo cy'indirimbo kuko umutima warateraga ukawubona mu ishati mpagaze gutya imbere y'abacamanza ngo urubanza ni inshuti teje nayirwamo n'ubushinjacyaha karere ka Nyarugenge kwafashe kana kamwene runaka w'imyaka 6 dushingiye ku iperereza ryakozwe na station ya polisi y'i Nyamirambo dusanze Niyonshuti Théogène arenga ibaze uko byakiriye wibaze nge wari uhagaze aho ngaho nateye haleluya ivanze n'inzara ivanze n'ibyishimo ivanze n'umubabaro haleluya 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 perezida w'urukiko ngurongera kuvuga tutaguhaye umwanya hari itegeko riguhana mita nceceka ndavuga ati kizima nuko nishimye ah haleluya mbabarirumbwira abantu nka batatu ngo Imana iracyafite ubundi buryo tubwire data adushyirireho uburyo bwacu mu izina rya Yesu. Amen. Dukunde.